byagenze neza pe. Ntabwo namenye igihe mwagendeye. Yewe nahise ninyakora numvishe nijuse meze neza. Ndavuga reka ngende nanga kugora rwose. Nanjye naho ugiye kwita ku bashyitsi. Akaje watwakiriye neza. Reka umunsi wagenze neza rwose. Abantu benshi barabikunze. Buri muntu wese icyo yabashaga yarakibonaga. Hari icyo kurya, hari icyo kunywa, igihe cyose uziye kikakugeraho neza. Ariko icy'ingenzi ejo batwakiriye neza. Gute? Ariko iriya fi we, iriya ni ifi koko. Iriya fi yaratunejeje. Abantu bari twatashye duseka. Nukuri pe. Iriya fi se ikoye mbwira. Iriya fi wagiye guteka ifi kuriya. Neza guteka ifi mvuka. Gutese. Nasize netse izi. Izi. Reka. Izi uko yari rurangiza. Ariko se buri iriya fi kwizimanira umuntu. Kwizimanira umukwe n'umugabo. Wayizimanira umukwera. Reka da, utabonye umugabo se wabona umukwe? Ubwo ushatse kumbwira ko udafite umugabo ntiwabona umukwe? Wamukura heza? Sobanukirwa wumva. Nibyo koko. Ubwo umuntu w'ingenzi ni umugabo. Good. Abana muhora murebana akantu ko mu jisho. Ni iriya fi. Kabona muhora mutoshye. Ni iriya fi. Umva umugabo niyo mpamvu mukora mukundanye. Ndabeshya. Oya. Umugabo wanjye ndamwubaha, nkamutekera ku gafi, agakaranga neza akagahekenya, akanyama nkagakaranga akagahekenya, kandi byongeye shyushyu tuzi. Amwoza n'ibirenge, amunanura n'imitsi. Nuko mubita. Nanjye nkabona ndamukunda cyane. Yikushenge. Buriya rero najyaga ngira ngo umuntu yita ku mushyitsi gusa. Kumbi n'umugabo wo mu rugo umwitaho ugahora umufata neza nk'umushyitsi. Urukundo rubanza mu rugo iwawe. Nibyo rwose. Rwava iwawe rugasesekara hanze. Yikushenge. Ukera imbuto. Tugaragariza. Bakarugusoromaho. Yego rwose. Waba udakunda se? Udakunda abawe wakunda abahandi. Yego disi. Ndamwubaha. Yego da. Umva rero nanjye nkwigiyeho kwiga no guhoza. Reka njye kureba nanjye uwanjye. Maze nanjye mukoreho ryake. Umuhekeya. Nta byaraye. Byaraye umuntu yakubita inzu ibipfunsi da. Mwaramutse mutse. Ni neza kabisa. Ariko ko ntigeze nkubona mu bantu bari hano. Narahageze sinahatinda kubera misiyo nari mfite. Ariko numvisha abagore biyamira ngo barariye ngo abagabo ngo barazinyoyeye. Ngo barazinyoye bazica ku butaka. Habo nawe naje kureba icyo waraje. Umuntu yakubita inzu ibipfunsi. Hase ngeragereza byari biryoshye nk'ibisigaye. Nta kintu wafashe. Wahise wigendera. Ndatanye icyakari cyose. Ko bishyuha ugaterura se wowe. Rega umuntu aba afite byinshi byo gukora. Yego. None se mu gacuma cyangwa mu karitiro ngo byaje. Akadivayi kashize. Ariko buriya umuntu yaza kunyarukira nitonze nkakugura nk'agafanta kubera ko uri umwana wanjye kandi ndakubaha. Ngo hasigaye byo mu isafuriya kandi abagabo. Abagabo turanywa duto. Akiri tunganye. Gerageza. Rega n'ubundi numvisha. Wenda fanta ntiwari no kuyishobora mwamenyereye imisoro. Nari nje kwiturira ahangaha n'ubundi. Niko bimeze. Gerageza. Mbese nkababona abagabo bamwe na bamwe baraye mu nzi. Ibi bintu nibyo babahaye. Unshatse nta nubwo ngiye nasubira kubana n'umugore. Ahore. Ahubwo murambonera icumi. Yiturira. Oya. Basanga umugore wawe. Mbese ubu wongeyeho ibirungo ibintu byose wari warunze. Ndakubwiye. Nanjye umanza ndarara mu nzi. Sinkube.
sinkubeshye pe ntabwo ari wo mugambi ariko ibi bintu biraryoshye. gerageza rero Andi n'ibyawe makuru se? nakugeneye byose Andi makuru se? binezeza amakuru ni meza ariko ngo abagore nabo batashye bameze nk'abasaze ngo bagiye kwita ku bagabo babo reka ngo hari ibintu ngo byitwa ngo imisamake ngo wari watetse. imisamake ni amasamake Eba ngo abagore barayariye baranurirwa Reka. bataha bibaza uburyo bigenza ahubwo ni ukuzabashyira mu isomo niko nkabigisha se neza cyane uzoherezemo n'uwawe rero wanjye se wanjye keretse gutogosa nibyo yize arabitogoza se ukabirya neza cyangwa nawe ntumuhahira neza ngo agutekere neza ariko ibyo reka tubyumve aka gacuma ubundi wagakuye agacuma se ari keza cyane kagacuma nako nakiriramo abashyitsi twese ku ruzi rwa nyako ese inzuzi zacyo ujya uzigira kagacuma ni aka kera rwose aka gacuma urabona ni ak'umuco wa kera ubu se uracyabyeza uracyabyeza nimba banabihinga buriya uziteye zanamera da zanamera uziteye ariko aka gacuma ni ak'umuntu aheramo abantu bakuru kuko abantu bakuru ntabwo bamenyereye biriya by'amacupa n'ibiki abantu b'abasaza bake byongeye rero baka gacuma ngaheramo abasaza n'abakecuru kubera yuko ibintu by'amacupa rwose ntabwo babimenyereye nicyo nagashakiye kugira ngo njye nkakiramo abantu b'abasaza n'abakecuru kubera ko bamenyereye umuco wa kinyarwanda amacupa rega ni ukuyatiyo umuco w'agacuma ntugacike